Zaborinshya. Imana ishimwe nkuko babivuze uyu munsi ni umunsi wa Pentecote, ariko iyi Pentecote ni Pentecote idasanzwe. Pentecote idasanzwe mu buzima bwanjye bwose mu myaka mfite, kimwe n'abandi bose ngira ngo tungana n'abanduta. Ibyo twabonye mu buzima abantu bagiye babona byinshi, ariko muri no minsi cy'isi yabonye twese tukakibonera hamwe, umuto n'umukuru, ni ibihe bidasanzwe. Inayo mpamvu nubwo dukurikiye nanone tuze gutekereza mu mitima yacu nanone mu buryo budasanzwe. Imana ituzamure mu mitekerereze, Imana ituzamure mu byifuzo, Imana ituzamure mu migambi myiza yo gutekereza ku bw'ubu buzima, kuko dufite byinshi tumaze kubonamo. Uyu munsi ni umunsi wa Pentecote, hashize iminsi 10 abantu bakira ijambo ry'Imana mu buryo bunyuranye. Dufitiye icyizere umwuka wera akazakomeza kurinda itorero, nubwo byaba mu bihe bikomeye, nubwo byaba mu bihe bidasanzwe. Imana ifite ubushobozi bwo kurinda umugambi wayo, icyo nicyo gikuru. Imana yarinze umugambi wayo ku Bisirayeli imyaka 410. Imyaka 410, urumva muri icyo gihe ntago abantu baramaga imyaka myinshi, ntago barinzaga 70 cyangwa 80. Ibisekuru n'ibisekuru ntago byari bikibuka icyo Imana yavuze. Ibihe rero bishobora gukomera, ariko umugambi w'Imana wo ntago uhinduka. Mwera tubwiye ngo Imana ntigira ubwoba, ntigira n'isoni, igira icyo ari cyo cyose ifite ubushobozi bwo gukora. Uyu mwanya rero tugiye kuganira, numvishije naha amagambo mashya, ni mashya muri ngewe kandi arabana mashya no muri weho. Icyo turi buganire kuno munsi wa Pentecote, turaganira ibintu bitatu. Icyambere turi buganire ni igisobanuro cy'ubuzima bwawe none. Igisobanuro cy'ubuzima bwawe none kuri no Pentecote, wo kuburiho, kuba umwuka wera ariho, kuba Imana iriho, kuba ijambo ry'Imana ariho. Igisobanuro cy'ubuzima bwawe nicyo turi buganire mu bintu byose turi buganire. Icya kabiri ni igihe cyo kuzuzwa mu gihe gikwiriye. Iri jambo muryumve neza, hariho kubatizwa ariko hariho n'icyo twita kuzuzwa, naryo ni ijambo nifuza yuko turi buganire kuno munsi wa Pentecote. Nyuma icya gatatu nuko ni ijambo rimeze nk'ubuhanuzi cyangwa se n'ubuhanuzi. Imana ikwiye kukuburana kubw'umwuka wera wayo, kuburanwa n'Imana. Umwuka wera akaburana ibyayo, umwuka wera agakora ibikwiriye, nk'uko tubisoma mu byakozwe n'intumwa ibice 2, duhereye ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 4. Niho tugiye gusoma mbere yuko tuganira ibyo bintu bitatu mu mwanya muto dufite. Ijambo ry'Imana tubwira ngo ku munsi wa Pentecote usohoye, ibyakozwe n'intumwa ibice 2 umurongo wa mbere kugeza ku wa 4. Umunsi wa Pentecote usohoye, bose bari hamwe mu mwanya umwe, bahuje umutima. Nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru, umeze nk'umuyaga uhuha cyane, ukwira mu nzu bari bicayemo. Haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro, ururimi rujya ku muntu wese wo muri bo. Bose buzuzwa umwuka wera, batangira kuvuga izindi ndimi nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga. Muri Yerusalemu habaga abayuda b'abaturage b'abanyedini bari baturutse munsi y'ijuru. Uwo muriri ubaye, abantu benshi baterana batangazwa nuko umuntu wese yumvise bavuga ururimi rw'iwabo. Barumirwa bose baratangara bati, mbese aba bose bavuga si Abanyagalileya? Tugarukira aho ngaho. Ku munsi wa Pentecote ntabwo turi busere mu bisobanuro bya Pentecote. Abantu benshi bagiye babivugaho mu nyigisho bagiye batanga, ariko icyo tuzi nuko Pentecote wari usanzwe ari umunsi umwe mu minsi mikuru 3 y'Abisirayeli bagiraga. Umunsi umwe muri 3 ikomeye bagiraga mu mwaka. Uwa mbere ni Pasika, uwa kabiri ni umunsi w'amahema cyangwa se umunsi wo kurya imitsima idasembuye, hanyuma uwa gatatu wari Pentecote, akaba wari umunsi w'imisaruro. Wari umunsi w'imisaruro
wo guza gushimira Imana ibyo yabakoze. Nshimire bene data bafashe umwanya wo gushima. Ubundi Pentecote uba ari umwanya wo gushimira ibyo Imana yakoze. Aha rero amabwiriza bari bafite bahawe n'Imana nk'uko tubisoma mu Gutegeka kwa 2 ibice 16 umurongo wa 16, wari umunsi wo kuzana imisaruro. Bari barabwiye bati nimuzajya musarura mukeza mukazirikana ko Uwiteka Imana yanyu bakuye mu gihugu cya Egiputa, uko umwaka utashye mujye muhurira hamwe mushime. Nimuza gusoma ijambo ry'Imana ryantangaje, ryaravuga ngo abagabo mwese mujye muboneka imbere y'Imana 3 mu mwaka kandi mutajyanye ubusa. Abagabo bose rero bagombaga nibyo muntega amatwi nta kibazo, abagabo bose bagombaga kuboneka 3 imbere y'Imana ariko bashima Imana bajyanye. Abagabo bose uyu munsi wa Pentecote, iyi minsi 40 cyangwa se iminsi y'ibyumweru, bagombaga kujyana imyaka yabo basaruye, ariko icyo byavugaga muri no minsi 40 habagamo iminsi yo gutegerezanya. Bivugwa yuko hari abahingaga mu bibaya, imyaka yo mu bibaya cyangwa se mu mayaga yera vuba kuruta imyaka yo mu misozi. Imyaka yo mu misozi yatindaga kwera, noneho bakarindirana iyi minsi nk'iyo dutegereje nko kuzamuka kwa Yesu. Iyi minsi bakarindira yuko imbuto zo mu misozi zizera kandi izo mu bibaya zabaga zareze mbere, cyangwa se zo mu mayaga z'ahantu hashyushye hareze mbere, kugira ngo bose rero bahurire hamwe. Ibyo ntago tubigarukaho cyane, ariko ko no munsi wa Pentecote hari ibintu byabaye kugira ngo tubashe kumva ari amagambo meza. Abisirayeli kubona ikimenyetso cy'umuriro nk'umwuka nko kwigaragaza kw'Imana ntago cyari ikimenyetso gishya, byari ibintu bisanzwe. Iyo Imana ishaka kutwisobanurira ntago izana ibintu bidasobanutse. Kugaragara kw'Imana ikoresheje umuriro kuri bo byari ibintu bisobanutse. Kugaragara kw'Imana ikoresheje umuyaga bari babifiteho amateka, ariko uwo munsi baje kuzana imyaka yabo, baje gushima Imana. Ikindi cya kabiri cyuko gikomeye cyane, abantu bavuga ngo, kuko wumva kenshi iyo abantu bavuga bati ikintu gishya cyabaye uyu munsi kitari gisanzwe kirimo, ni ukuvuga indimi nshya, kuvuga ururimi rushya. Kubera ko kwigaragaza kw'Imana k'umuriro ntago byari bishya ku Bisirayeli, ntago byari bishya, byari ibintu basanzwe. Guteranira hamwe bagashima Imana byari ibintu bishya, ahubwo igishya cyabaye nuko umuntu yumvishije ibitangaza by'Imana ariko mu rurimi rw'iwabo. Abantu rero iyo bashaka kuzana impaka baravuga batari ko kuki muvuga indimi zitamenyekana sinzumve. Oya, umva impamvu bariya bose bari bahari abazumvishije. Ntago bari abaturage baho, bari abaturage baje mu munsi mukuru, kandi ubwo bari baje babiteguye, bafashe amaturo yabo, bafata umwanya wabo wo kuza i Yerusalemu. Ngiye nsomye iri jambo rero icyo nkuyemo, Imana yahaye agaciro ibikorwa byabo abo ngabo bari baje. Iyo wagambiriye kuza nubwo batari bazi biri bube, ariko Imana yari yabibonye ko umuntu kuko Bibiliya tubwiye ngo bari bavuye ngo munsi Bibiliya, imvugo ya Bibiliya umva ko bari bavuye munsi y'ijuru, wenda ubwo wagira ngo no mu Rwanda bari bahavuye. Ni imvugo ya Bibiliya, ariko munsi y'ijuru yabo bavugaga ni y'Abisirayeli, kuko hepfo bavuga ahantu hose bari baturutse, ariko ni imidugudu ya Isirayeli uko ibivugwa hano mu byakozwe n'intumwa haragaragara aho bagiye baturuka. Uwo rero wari wafashe umwanya akaza azanye amaturo ye, ntabwo yari butaha tumvisha icyo Imana ivuga. Kumwibutsa rero ibitangaza by'Imana yabibutsaga, nuko mu mitima yabo Imana yababwiye ngo ninjye wabarinze, ninjye wabafashije, ninjye wabakoreye ibikwiriye byose, hanyuma nabo bakumva ibitangaza. Ubu rero bavuga baragira ngo buri muntu wese utafashe umwanya, kuko kubona umwuka wera n'imbaraga z'Imana bisaba gufata umwanya wawe, bishaka gufata umwanya ukabitekerezaho ukabishaka. Kubera ko umwuka wera tubyumvikaneho neza, ntabwo ari nge wanditse Bibiliya, nta nubwo rero uko twese twabonye. Umwuka wera arashakwa, umwuka wera arashakwa, ni ubushake bw'umuntu, ni umutima w'umuntu, ukabwira Imana ngo Mana ndashaka umwuka wera. Bibiliya ikatubwira ngo nanjye sinzabura guha umwuka wera abagize gute, abaho munsabye. Ibyo rero ntago tubitindaho, ahubwo ndagira ngo uyu munsi kuri no Pentecote nshya tuganire kuri ano magambo 3. Iyi minsi ya Pentecote hari ibintu maze iminsi numvishije muri kino cyago twagize cy'uburwayi bw'indwara ya COVID. Abantu bashyize ahagaragara umurongo bakwiye kugenderaho, ariko ngewe uko nabikurikiranye bawushyize hanze nabi, bawushyize hanze nabi, cyangwa bawushyira hanze mu buryo budashoboka. Bashyizeho ijambo twese turabizi, uwigishaga mu gihe cyose gitambutse yarakubiraga ati mu ngoma mwibuke
mwibuka ahantu mu ngoma uko Imana yavuze, ingoma ya 2:7 umurongo wa 14 niko havuga, ninohereza mugiga mu bantu banjye, maze abantu bitirirwe izina ryanjye bakicisha bugufi, bagasenga, bagashaka mu maso hanjye, bagahindukira, bareka ingeso zabo mbi, nanjye nzumva ndi mu ijuru, mbababarire igicumuro cyabo, mbakirize igihugu. Nkurikije ngiye nkunda gukurikira, kandi nkunda gukurikira ibyo abantu bigisha. Abantu rero bazaga bavuga ngo abantu banjye ni bitirirwa izina ryanjye nibicisha bugufi bagasenga, nzabakiriza igihugu, akandi kantu bakakaguruka. Ariko gakomeye ari nako uyu munsi ngira ngo kubyerekeye Pentecote, mu byabaye Pentecote ya mbere ni ukuvuga indimi no kwihana ibyaha. Ngera nkurikiye naka kaga turimo, ese ko abantu bavuga ngo nimuze dusenge, uyu munsi isi ifite ubushobozi bwo kumenya igicumuro cyayo? Abantu isi, kubera ko iki cyago cyateye isi bose, uyu munsi isi ifite ubushobozi bwo kumenya igicumuro cyayo? Icyo tubanze tuyitekereze, kuko navuze ngo iyi Pentecote ntisanzwe, kandi nanone tuyumve mu buryo budasanzwe, kubera yuko hari ubwo twigisha ibintu, hari ubwo tubwira n'abantu nibidashoboka, kandi tukababwira kuko tutababwiye ukuri ntibabashe no kugera ku kuri kw'Imana. Mu bintu bose nigeze numva, nta muntu nigeze numva avuga ati rero isi niyihana igicumuro cyayo. Bamemera yuko isi ifite igicumuro, bemera ko imwisi harimo ibyaha, kandi koko ibyo ntago bishoboka ko uyu munsi abantu bakemera isi yamenya igicumuro cyayo. Ari nibyo turi buze kumva muri ariya magambo 3 nababwiye, yuko iki gihe ari cyo umwuka w'Imana yakuburana mu gihe isi idashobora kumenya igicumuro cyayo. Imana nishimwe cyane. Nimba isi idashobora kumenya igicumuro cyayo, mbese we mwene data w'umurokore uzayigwamo? Mbese wowe ubaha Imana uzayigwamo? Nubwo isi idashobora kumenya igicumuro cyayo. Icya kabiri, nubwo isi itamenya igicumuro cyayo, ishyanga rifite ubushobozi bwo kumenya igicumuro cyayo. Bibiliya ivuga ishyanga, ibivuga igihugu. Dawidi yaranditse ngo ninjye washyizeho ingabano z'amahanga, menya iby'amoko yibwira n'ibyo atekereza, kuko Imana niyo ishyiraho ingabano. Imana ubu niyo yaduhaye ko tuba u Rwanda, tukita u Rwanda. Hari abibaza batari ko iyo tuba twariyometse kuri Tanzania, iyo twariyometse ku Burundi, iyo tuba ntago bishoboka, kuko Imana niko yagenye ko u Rwanda rugomba kubaho. Ni Imana yavuze ngo habeho abanyarwanda, habe n'igihugu cy'u Rwanda, igena n'ingabano zacyo. Imana niho ishyiraho ingabano z'ibihugu. Buriya ni Imana yabishyizeho. Ugasanga hamwe haragoronzo, ahandi harakase. Imana irabizi ko hari ahakatamo, ahandi akagera gute, akavuga ngo u Rwanda rugarukira aha, nta handi rugarukira. Ese ishyanga rifite ubushobozi bwo kumenya igicumuro cyaryo? Icyo nicyo kimwe. Icya gatatu, iyo ishyanga ridashoboye kumenya igicumuro cyaryo, umuryango ufite ubushobozi bwo kumenya igicumuro cyaryo, kuko iyo bivuye ku ishyanga bijya ku muryango. Umuryango ufite ubushobozi bwo kumenya igicumuro cyawo, kuko tumaze iminsi dusengera mu ngo. Bene data munteze amatwi, ese uwo muryango usengeramo ufite ubushobozi bwo kumenya igicumuro cy'uwo muryango wawe? Igicumuro cy'uwo muryango wawe aho uri? Kubera ko Bibiliya itwereka yuko nubwo Imana yagendaga itanga amasezerano y'igihugu, ikayatanga abantu bakayabamo, bakayagenderamo, ariko Imana hari n'amasezerano yatangaga y'umuryango, abantu bakawubamo kandi bakawugenderamo. Nyuma yo kumenya igicumuro cy'umuryango, ese ufite ubushobozi bwo kumenya igicumuro cyawe? Igicumuro cyawe, kuko mu byabaye kuri no Pentecote ikomeye, nuko abantu bumvishe ibicumuro byabo. Icyo nicyo gikomeye cyane. Abantu bumvishije, nubwo bari bazanye amaturo, nubwo bari bakoze ingendo ndende, nubwo bazirikanaga amategeko yabo, nubwo bazirikanaga ibyanditswe byera, ariko umugisha wa mbere mpagaciro kuri uwo munsi wa Pentecote nuko abantu bamenye igicumuro cyabo, bakihana ibyaha byabo. Bamara kwihana ibyaha byabo, Imana ikabagirira neza, ikabafasha, ikayireba ikibakorera. Uyu mwanya rero natoranyije, niba ufite umugisha, niba koko bidashoboka yuko umuryango ubamo udashobora kumenya igicumuro cyawe, niba umuryango ubamo uterekera, wabwira uti ariko ibyo n'ibyaha, bakaba badashobora kubimenya, bakumva yuko wowe uzabaho uti. Nimba ishyanga ridashobora kumenya igicumuro cyayo, nimba isi idashobora kumenya igicumuro cyayo, mbese twabigenza gute? Twabikoraho iki? Uyu munsi rero kuri no Pentecote ndagira ngo tuganire kuri ibi bintu bitatu, ibisobanuro by'ubuzima bwawe bwa none, kumenya ibisobanuro bwawe. Ntabwo turi butinde kubera yuko n'igihe cyacu kiba ari gitoya, ariko
Bibiliya itwereka inkuru ubugira gatatu mu gitabo cy'umuhanuzi Daniel. Haraho turi buze gusoma ubugira gatatu mu gitabo cy'umuhanuzi Daniel. Daniel uyu nguyu ari Babuloni, hajyaga habaho ibihe bikomeye, kandi ibihe bikomeye bikaboneka nanone ku bakomeye badafite icyo babuze, badafite ab'Imana yahaye umugisha. Iri jambo muryumve neza, ab'Imana yahaye umugisha bariho, kuko n'umubyo Daniel yaje kuvuga, uwo yaje gusobanurira yamubwiye ibintu bikomeye mu ntega amatwi. Igisobanuro cya mbere tugisanga muri Daniel ibice bibiri uhereye ku murongo wa 16, aho umwami yarose inzozi akazibagirwa burundu, arazibagirwa burundu, ntiyamenye ibyabaye, ntiyamenye ibigerageze, ubuzima bwe burahagarara, ubuzima bwe burahagarara. Kandi guhagarara ntabwo ari uko yari yabuze ibyarya. Abantu batwumve neza, baduteze amatwi, ntabwo kuyoberwa igisobanuro cy'ubuzima bwawe biterwa nuko wabuze n'ibiboneka mu isi. Ibiri mu isi birahari, ariko abantu benshi nta busobanuro bw'ubuzima bafite, nta busobanuro bw'ubuzima bafite. Uyu mwami rero agira ikibazo gikomeye cyane, ananirwa kumenya iby'Imana igambiriye kuri we, ananirwa kumenya uko ibintu bimeze, ananirwa kumenye, ndetse atumira n'abantu bose ngo baze bamufashe kuba babasha kumusobanurira ibyamubayeho. Umva ukuntu byari bikomeye, ngo umuntu yarose inzozi, arangije no kuzirota zimutera ubwoba, zirangije no kumutera ubwoba arazibagirwa. Ni ikintu gikomeye cyane. Hanyuma rero ntago bwarakiye mu gitondo, basanga umugabo yacanganyukiwe, basanga umugabo yiyabuza amahoro. Ati bimeze bite? Ati narose ibintu ndanabyibagirwa. Urumva rero cyari n'ikigeragezo kidasanzwe. Muri uwo munsi, uyu munsi mo ndavango igisobanuro cy'ubuzima bwawe none. Niyo mpamvu ubona abantu barimo kwiyahura, niyo mpamvu ubona abantu bari kunyura inzira zidasanzwe. Hanyuma kuvuga bati mbese mwadushingiye, ubuse gushyingirwa nicyo cyihutirwa, habaye niki, habaye niki? Ahubwo banza umenye ubuzima bwawe mo burerekera he muri no minsi. Iby'ubuzima bwawe n'igicumuro cyawe kugira ngo Imana ikurengere mo birerekera he. Uyu mugabo rero ngo yaje gutumiza abanyabwenge bose, baramubaza, arabaza ati mumbwire ibintu naba narose munabisobanurire. Baramubwira bati muvandimwe, ntago ibyo bijya bibaho. Ugerageje, urumva hari ukuntu ushaka ibisobanuro nanjye ntabyo mfite, uko nukuri. Hari ukuntu abwira ati, hari umuntu ora telefone ambwira ariko numva nanjye ntabisobanuro mfite. Hari ukuntu umuntu agushaka ibisobanuro ariko nawe ntabyo ufite. Arambwira ati mumbwire ibintu naronse kandi munasobanurire nibyo ari byo. Bene data, abantu mwigeragezanye, mwigerageza undi, ahubwo Imana iguha ibisobanuro bw'ubuzima bwawe, iguha ubusobanuro bw'ubuzima bwawe. Birananirana rero, baza guhamagara Daniel, simbitindamo. Ikigaragara nuko Imana yaje gutanga ibisobanuro. Ubugira kabiri tubisoma muri Daniel ibice 4, aho tuhasanga ubwo bose bari abami. Uyu mwami we inawe yararose, ariko warose ntiyanabyibagirwa, arabyibuka. Aravuga ati ibyo narose ni ibi, guhera ku cya mbere kugera ku cya kabiri ni ibi narose, ariko nta busobanuro mfite. Mugenda mwumva uko bigenda bitera intambwe. Nta busobanuro ngize gute? Nta busobanuro mfite. Ibyo narose ni ibi, ndanabyibuka. Icya mbere ni iki, icya kabiri ni iki, icya kabiri ni iki, icya kabiri ni iki, icya gatatu ni iki. Ni musobanuro icyo bivuga. Abantu bose ngo basanga ntibishoboka, basanga ntago babyumva. Daniel rero araza arabisobanura, asobanurira umwami cy'ibyo bintu bivuga, amuha ubusobanuro bw'ubuzima bwe. Ubusobanuro bwavuyemo twese turabyibuka, ngo yaramusobanuriye, arambwira ati Imana yaragukunze, Imana irakwimika, Imana igukorera ibikomeye byose, Imana iguha kuyobora amahanga, Imana iguha ibintu byose, ariko ntiwayumviye. None rero dore igisobanuro cy'ubuzima bwawe. Ubu ngubu Imana yafashe gahunda, igiye kuzakujyana, ikujyane mu ishyamba, ujyayo urishe nk'intare, uzamara urishe nk'inyamaswa, uzamara iyi myaka ubayo. Icyo akora, Imana izarinda ubwami bwawe, uzagenda urishe ubeyo. Buriya bene data, aya magambo arakomeye cyane, kumenya igisobanuro cy'ubuzima bwawe ukabimenya. Hari ijambo rero ngira ngo dusoma aho ngaho muri Daniel ibice 4 umurongo wa 24. Urumva ntago twagenda dusoma byose. Amaze kumusobanurira, ni inama Daniel yahaye uwo muntu, uwo mwami.
Daniyeli ibice 4 umurongo wa 24. Amaze kubimusobanurira amuha igisobanuro cy'icyerekezo cy'ubuzima bwe. Bene data, nagize icyifuzo gikomeye kandi n'abashumba turi kumwe muze kumfasha ikintu tugisobanurire. Birakwiye yuko umuntu amenya igisobanuro cy'ubuzima bwe. Ntabwo ngiye kubitindaho kandi ngiye kubaha umuntu ufite ubushobozi bwo kumenya igisobanuro cy'ubuzima bwe bituruka kuki. Umurongo wa 24, Daniyeli amugira inama. Nicyo gituma ngusaba Nyagasani ngo wemere inama nkugira, kuzaho ibyaha byawe gukiranuka, kandi ibicumuro byawe ubikuzeho kugirira abakene n'impuhwe. Ahari aho uzungukirwa amahoro. Ni umurongo ukomeye cyane, ni inama yamugiriye. Aramubwira ati mva, nicyo gituma ngusaba Nyagasani ngo wemere inama nkugira, kuzaho ibyaha byawe gukiranuka, kandi ibicumuro byawe ubikuzeho kugirira abakene impuhwe. Ahari aho uzungukirwa iki? Amahoro. N'amagambo atatu arimo akomeye kandi ni intambwe y'umukristo agomba gutera. Icyambere yaramubwiye ati nyamuneka inama nakugira nuko wakuzaho ibicumuro byawe, ibyaha byawe ukabikuzaho gukiranuka. Ibi byaha ufite byo gukiranirwa ukabikuzaho gukiranuka. Iyo umuntu adakiranuka byanze bikunze ntashobora kumenya igisobanuro cy'ubuzima. Icya kabiri, ibicumuro byawe. Ubu ngubu natangiye mbabwira ngo mbese ufite ubushobozi bwo kumenya igicumuro cyawe. Ibigaragara yuko uyu mwami, iyi nama Daniyeli yari amuzi, uyu mwami yari amuzi neza. Amugira inama, yamweretse ko ari igisambo. Amwereka ko atamenya abakene, amwereka ko atamenya abaciye bugufi, amwereka ko atamenya abantu. Arambwira ati rero kuzaho ubugegera bwawe, ukuzaho ubusambo bwawe, kugirira neza abakene. Uyibirengagiza nk'umwami, wibirengagiza mu nshingano ufite. Ahari Imana hari ikindi kintu yakora, yakungurira amahoro. Bigaragara nubwo ari ku mwami ariko nta mahoro yari afite. Nta mahoro yari afite. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Kumenya igisobanuro cy'ubuzima bwe rero uyu muntu yarakimenye. Nta bindi nasomye, nta bindi namwe muzambwira. Sinzi nimba uyu mwami yaremeye izi nama yagiriwe, ariko ndagira ngo kuri uno munsi wowe ntizigucike. Imana igufashe kumenya igicumuro cyawe gishobora gutuma wungukirwa amahoro. Ukungukirwa amahoro muri no minsi abantu bose babuza amahoro, kandi bibuza amahoro birahari. Ibuza amahoro rwose birahari. Imana idufashe kandi tugire neza. Icya gatatu, ubugira gatatu, nibyo dusoma hano muri Daniyeli ibice 5. Uyu mwami yaje gusimburwa, namaze gusimburwa haza undi mwami ntiyamenye igicumuro cy'abandi, nawe ntiyacunga neza igicumuro cye. Aba bantu ibicumuro byabo biratandukanye iyo gisoma buri muntu. Uyu wa gatatu rero igicumuro cye cyabaye kutubaha Imana. Igicumuro cye cyabaye kutubaha Imana, kuko Bibiliya tubwira ngo uyu we yakoresheje umunsi mukuru, akoresheje umunsi mukuru ngo umunsi mukuru bamwiza, ibintu biba byiza. Hanyuma ngo muri uwo munsi mukuru ngasanga uwo munsi mukuru nta kuntu uri bugende neza, ngo batanywesheje ibikombe byo bakuye mu nzu y'Imana, basanga aricyo kiri butume ngo umunsi mukuru ugenda neza. Imana idutabare. Uyu nguyu umutego yaguyemo nuwo kutubaha Imana. Ijambo nabasha kugenderaho, mbese Imana yagusura ukabasha kumenya igicumuro cyawe. Imana yagusura ikabasha kumenya intege nke zawe. Uyu rero we ngo yikoreshereje umunsi mukuru. Aravuga ati ariko icyambere ngo bari mu munsi mukuru w'ibigirwamana byabo. Nta nubwo ari n'umunsi mukuru wo kwishimira isabukuru yo kuvuka, ntago ari umunsi mukuru wo kwishimira ibyo bagezeho, ntabwo biratubwira ngo wari umunsi mukuru w'ikigirwamana cyabo. Hanyuma rero akora ibintu bidasanzwe. Aravuga ati ubu ngubu ikiriho rero kugira ngo umunsi mukuru wanjye ugende neza, nibazana n'ibikombe twakuye mu nzu y'Imana i Yerusalemu nabyo tubikoreshe mu munsi mukuru. Ibyo nta kibazo. Imana hari ibyo ijya yihanganira. Iri jambo muryumve neza. Hari ibyo Imana ijya yihanganira, ariko hari n'ibyo itihanganira. Hari ibyo yakwihanganiraho, hari n'ibyo itakihangana. Na hano mu byakozwe n'intumwa hari ibyo Imana itihanganiye. Icyubahiro cy'Imana no kutubaha Imana ni igicumuro gishobora kugukomerera, ibyo wari ufite byose bigasenyuka, ibyawe byose bigakurwaho. Uyu mugabo rero aravuga ati ni mu ngo bakimara kunywa, ngo bagifata ibyo bikombe ngo umunsi mukuru urimbanyije, ngahita abona ngo ikiganza ngo kije ngo cyandika ngo kunzu kirandi ku kurusika,
ngo kirandika ngo abamurebaga mu maso ngo babona umwami aratentebutse mu maso. Bibiliya avuga ngo umugongo wahise ucika, amavi aratentebuka, ibyari umunsi mukuru bihinduka ibindi. Batangira kumubaza bati kusheshura umeze ubaye iki? Ati ndabona. Ati surabona iki? Ati ndabona ikiganza kirimo kwandika. Kandi inyandiko nayo iragaragara. Inyandiko yaragaragaye, ikiganza ntibakibona. Araza inyandiko rero igumaho. Bene data ndagira mbabwire ngo kutubaha Imana kwawe ntago bijya bikurwa, cyakurwa gusa nuko ipante kote yakugira ukamenya igicumuro cyawe cyo kutubaha Imana. Inyandiko rero baje kuyisoma irananirana. Abantu bose barareba bakavuga bati mu ndimi twize, ahantu hose twize ururimi ntago ruraboneka. Bagashakisha bakavuga bati se n'urwo abaturanyi mujya kumushakirayo, we niyo bashaka urwo abaturanyi hirya bakavuga bati se nizandimi zivugwa n'abaturage bakeya nizakure, ruriya rurimi n'uruvuga iki? Mu bisobanuro by'ubuzima bariya bari Yerusalemu nuko bamenye ibitangaza mu rurimi rwabo, kuko Imana itagusobanuriye ntago ushobora kumenya ibisobanuro by'ubuzima. Barashakisha bakavuga bati se rwaba ari uruhe rurimi? Abantu bakareba bakabona ngo ni ibintu bitabaho. Bakavuga bati ariko biriya ubundi buri urabona bivuze iki? Ariko nyirabyo yarabibonaga akavuga ati nyamara bifite icyo bivuga kuko ni ikiganza cyabyanditse, ahubwo mumbwira icyo bivuga. Ngo abanyabwenge baza barebaho, ashyiraho n'intego. Burya intego ntabwo ari za none. Umuntu uri ubisobanurire ngo ndamuha imikufi ibiri ngo mugirane biki byose, ashyiraho intego. Urumva abantu iyo barimo kuvuga bati reka nyarye reka mbitware, akareba bikanga. Ngo umwami ari kuko barimo kureba ngo arushaho gutetema. Nimba ariko bavuga nimba gutetema ari Kinyarwanda simbizi. Gutenebuka, atengurwa. Umugore araza amuha agasobanuro gake, Imana nishimwe. Aramubwira ati mutware wahagarikishijwe n'iki? Aha muri iki gihugu harimo umuntu, Yesu ashimwe, aha muri iki gihugu harimo umuntu wigeze ukemura ibintu bigira kabiri n'ubu bwa gatatu arabikora. Wowe wigira ikibazo ngatangira kuzana agatima ngira ngo hari ikibivemo. Bene data hari ubwo abantu bagira bakazara agatima bakagira ngo ari kizavamo. Imana izaguhana nimba utubaha Imana. Ushobora kwibwira ko uyu munsi imeze neza ariko Imana izaguhana. Hanyuma aramubwira ati nuwuhe? Ati aha hantu harimo umuntu ugira umwuka w'Imana zera, nta kijya gihishwa, nta kijya kigira atamenya. Ngo baramuzana rero kanire kubitindaho. Ngo bamuzanye baramubwira bati icyambere umva ukuntu abisi bateye. Yaramubwira ati ngiyewe ugisoma iranyandiko dore ibyo ndi buguhe, reba ibyo ndi buguhe ibiro birye. Abo twaganiye ni mugoroba Simoni yatangiye kujya gusobanuza ibintu avuga ati nyamuneka murampe ku mwuka wera nanjye wonsanya mburame, mfite amafaranga ashobora gutuma mu mwuka wera. Byamubereye bibi kubera yuko Simoni bigaragara yuko ni mugoroba twagana ibintu bikomeye. Simoni burya ngo yari yarakishijwe, ntago yari akiri umukonikoni, ngo yari yarabivuyemo, ngo yaremeye. Umwe niwe twaganira aramubwiye ngo yaremeye ariko ntabwo yihanye, yari yaremeye gusa. Urabyumva ngo yaranatangaye, aratangara ariko ntiyanemezwa. Yari yaraje rero Filipo yaramubwiye ngo aremezwa aranabatizwa, ariko abonye aravuga ati ifeza yanjye hari icyo yamarira. Bene data uyu mwami yibwiraga ko ifeza ye hari icyo yagira gute yamumarira kuza gusobanura iranyandiko. Ntago ibyo dutunze bijya bisobanura icyerekezo cy'ubuzima, ntago ibyo tudafite ari byo bisobanura icyerekezo cy'ubuzima. Iyo umuntu akubwiye ngo none sinzarya none sinzanywa none sindiho, ntago ibyo bijya bisobanura icyerekezo cy'ubuzima. Ntabwo uyu mwami intego yari yashyizeho, abafite umwanya muze kubisoma turagerageza kwihuta cyane. Ntabwo ibyo yari afite byagombaga kwerekana icyerekezo cy'ubuzima bwe, usibye umuntu wari ufite umwuka wera w'Imana. Umuntu rero Daniel ufite yamubwiye, yaramubwiye ngo pfana ifeza zawe, ntago nkeneye izo mpano zawe, ariko ndasobanurira umwami ibyo yibwira icyerekezo cy'ubuzima bwe. None aramusobanurira rero, arambwira ati ijambo rya mbere men uteke ufarisini. Icyambere wapimwe, none wapimwe, kandi ikintu yari yapimwe ni kubikombe. Ntabwo urumva yari afite mu byukuri yari afite amafaranga, apimirwa ku bikombe byo muzi. Ibikombe ni ibintu bisanzwe, ni ibintu byoroshye cyane. Icyo wapimiweho muri no minsi ntabwo nkizi, icyo wapimiweho mu rugo rwawe, icyo wapimiweho hari n'upimirwa ku isahani y'ibiryo.
ijisho rikavayo, ibintu bikaba bibi ku bintu by'ubusa. Hari n'upimirwa yuko bamutera ipasi umwenda gashya, ubwo amakimbirane agatangira mu rugo, induru zikavuga bati ishati yanjye, ibitutsi bikaza. Hari n'upimirwa yuko batinze guteka, agapimirwa kuri icyo ngicyo. Wapimwe ubundi ntabwo yarazi ko yapimwe. Abantu benshi baragenda mu nzira, ushobora kwibwira yuko ufite imbaraga, ko ushobora kuba ufite amafaranga, ushobora kwibwira ko ufite izina, ariko igihe cyawe cyo gupima utazi ko Imana yagupimye. None rero mucyo dushaka ino Pentecote no muri iki gihe gikomeye, ujye ku munzani w'Imana ushyike igupime. Uyu mugabo ngo yarapimwe, nicyo Daniel ngo yasobanuye, aravuga ngo wapimwe usanga udashyitse. Wapimwe rwose, upimwe ku bikombe by'abandi no ku cyubahiro cy'Imana cy'abandi, wapimwe usanga udashyitse. Icya kabiri rero, ubwo wapimwe ugasanga udashyitse, ugasuzugura Imana yo mu ijuru, Imana iguciye ku ngoma. Icya kabiri, ingoma yawe iragiye, ihawe abandi bantu. Bibiliya tubwira ngo iryo joro bihita bisohora. Bene data rero, ndagira ngo mu byo Imana igomba kukwereka nk'icyerekezo cy'ubuzima, Imana ikigusobanurire neza. Byararangiye aha rero, ntabwo mpatindaho cyane, ahubwo tugane ku mukristo. Umukristo wa none icyerekezo cy'ubuzima akibwirwa n'iki? Kubera yuko uyu ngo amaze gupimwa, ntabwo Daniel nta bindi yaragiye ubugira gatatu birarangira, ariko amaze gupimwa. Icyambere umukristo w'uyu munsi, nubwo tubona umukristo wa mbere kumenya icyerekezo cy'ubuzima bwe, icyambere Pentecote igomba kutumarira nk'abakristo ba none, ni ukwibuka ko Yesu azaza. Mu cyerekezo cy'ubuzima bwanjye no mu cyerekezo cy'ubuzima bwawe ni kimwe gusa, yuko Umwuka Wera yagusobanurira yuko Yesu azaza. Izo ni inyigisho zatambutse mu batubanjirije, ni inyigisho Paulo yibanzeho, ni inyigisho abantu bose bibanzeho. Nta kindi kijya gitanga icyerekezo cy'ubuzima nk'umukristo usibye kwibuka yuko Yesu azaza. Kwibuka ko Yesu azaza nicyo gisobanuro cy'ubuzima. Kwibuka ko Yesu azaza nicyo kimpesha kwihana. Kwibuka ko Yesu azaza nicyo kimpesha gukorera Imana. Kwibuka ko Yesu azaza nicyo kimpesha kwihangana. Kwibuka ko Yesu azaza nicyo gituma mbwira abandi ubutumwa bwiza. Kwibuka ko Yesu azaza nicyo gituma nshira amanga ko Yesu azaza. Nta kindi dutegereje, Umwuka Wera naza, nta kindi agomba kukwibutsa, nuko kwibutsa ko Yesu azaza. Mu ngorane ikomeye rero iteye ubwoba, nuko itorero muri no minsi kumenya igicumuro cy'itorero. Ndavuga igicumuro cy'itorero, ntago mvuga igicumuro cy'amahanga, ntago mvuga igicumuro cy'umuryango, ndavuga igicumuro cy'itorero. Igicumuro cy'itorero uyu munsi dukwiye kwihana, nuko abantu bibagiwe yuko Yesu agiye kugaruka. Ibyo byashize mu mitima y'abantu, ntago bakibuka ko Yesu agiye kugaruka. Mu byo basengera, mu byo bavuga, mu byo basaba Imana, mu gicumuro cy'itorero gikomeye ngewe nahishuriwe, nuko itorero ryibagiwe ko Yesu agiye kuza. Kandi nitwibuka yuko nimwihana icyo gicumuro, mukibuka ko Yesu agiye kuza, ibyo mwifuza byose, ibyo mushaka gukora byose, muzabikorana umwete, muzabikorana mushize amanga, tuzabikora bikwiriye. Ndagira ngo mbaze abantiza amatwi nabo turi kumwe hano bake hano muri nosari, mbabaze ikibazo kandi nerekana igicumuro cy'uko abantu bibagiye ko Yesu azaza. Hari abari bunsubize n'abatari bunsubize. Umuntu uyu munsi waba wibutse ko agasenga mu isengesho rya kavuga ati Mwami Yesu uyu munsi ushobora kuza, none unyeze untunganye, kuko ijambo ry'Imana tubwira ngo uko bwari busanzwe bucya nuko uwo munsi uzaba umeze, nuko bwari busanzwe bwira nuko uwo munsi uzaba ugira gute, uzaba umeze. Nta kintu gishya kizaba usibye ngo ko tuzova ijambo rivuga ngo uwera nakomeze yere, n'uwanduye nakomeze agire gute, yandure. Iyo mpanda tukayumva, abapfuye bakayumva, abakiri bazima bakayumva. Icyo nicyo kimwe. Icya kabiri, koko uyu munsi Yesu ashobora kutaza, ariko wagenda moto yaguhitamo, igare ryaguhitamo, amashanyarazi yaguhitamo, ikintu ubuzima bwawe wakitsamura uguhitamo. Amatangazo turayabona, abari bakomeye, abari bafite ubuzima bwiza, ntago umenya ukuntu bwifunga, ubuzima bukarangira. Umunsi ndabaza ngo umukristo wibukaga yuko umuntu ashobora gutaha muri we ibyo bishobora kurangira, akaba yatashye, akaba yabyibuha, akavuga ngo Mwami, kubera ko nimugoroba twasomye ijambo ngo ababazwa nk'uko Imana ibishaka nibabica uwo muremyi wabo kwizerwa ubugingo bwabo, bagumye bakore neza. Ukaba wabikisha umuremyi wawe ubugingo bwawe, uvuga ngo Mana, ubugingo bwanjye mbukize mu maboko yawe, uyu munsi niteguye gutahana nawe, nuza unjyane. Simbizi abari kucatinga babyandikeho, abari kutwumva musubiza mu mitima yabo ari mu miryango. Umuntu wibukaga ko uyu munsi ashobora gutaha ninde?
nihute rero. Icyerekezo cy'ubuzima bwacu tukibwirwa gusa, umukristo yakibutswa nuko amenye neza yuko Yesu azaza, kuko Yesu azaza. Nimba rero utabivuze, ntabwo mbizi, ntabwo mbarambije ibiganza simbarebe materaniro, ariko ndahamya yuko ababisengeye ari bakeya. Iyo utibuka ko rero Yesu ashobora kuza rero, ukaba utabyibuka, ntushobora no gukora ibituma uzajya mu ijuru, ntushobora kwihana, ntushobora gukora imirimo ariyo myambaro y'abera, ntushobora kwiyeza no gukaraba. Turakaraba buri munsi, ariko kwiyeza ari ntako, n'imirimo ari ntayo, n'ibindi byose ari n'ibyangombwa ntabyo. Ibyo ntago nabitindaho, ahubwo musigarane iryo jambo. Niba utibuka yuko ushobora kujya mu ijuru, umunsi ushobora gutaha, ntushobora gukora n'iby'ijuru. Uyu munsi kwino Pentekote rero, icyo nahishiriwe n'iki, nuko itorero rifite icyaha, igicumuro cyaryo nukwibagirwa ko yuko Yesu azaza. Iyo utiba ko Yesu azaza, ntushobora kwiyeza, ntushobora gukora imirimo yuzuye, ntushobora gusenga ngo ushake impamba, ntushobora gushaka imbaraga z'uyu mwuka wera, ntushobora. Imana rero dusure kwino Pentekote, wihana igicumuro cyawe, wibuke yuko umwami Yesu azaza, ibi byose akabimaraho, kugira ngo Imana iguhe imbaraga. Icyo ndagishoje. Icya kabiri nifuje ko tuganiraho, ni ukuzuzwa mu gihe gikwiriye. Kuzuzwa mu gihe gikwiriye, mu gihe gikwiriye ni amagambo akomeye cyane. Kuzuzwa mu bitandukanye no kubatizwa. Mu byo twese turabizi, abasomye Bibiliya, ministeri z'umwuka wera uko tuzizi twese, abantu benshi barazizi, ni ministeri 24 cyangwa se imirimo y'umwuka wera. Iyo dusoma muri Bibiliya ni 24. Nta ndabona uwayirengeje, urasoma ugasanga ni 24. Ntabwo ari ngiye kwigisha. Iyo mirimo rero y'umwuka wera harimo kubatizwa, ariko harimo no kuzuzwa. Kuzuzwa mu gihe gikwiriye, kuzuzwa mu gihe gikwiriye. Icyambere ni ukuzuzwa Imana iguha icyerekezo kidasanzwe, kwemera kwinjira mu irembo rifunganye. Iyo umuntu atujujwe, byanze bikunze ntabwo ushobora kwinjira mu irembo rifunganye. Nimuza gusoma ijambo ry'Imana muri Luka ibice 4 uhereye ku murongo wa mbere, Bibiliya tubwira ngo Yesu yuzuzwa n'umwuka wera, yuzuzwa umwuka wera umujyana gusenga mu butayu. Ntabwo ari umwuka wera umwujuje ngo umujyane kujya kuruhukira ahantu heza ruguririya mu birunga. Yuzuzwa umwuka wera amwinjiza ahakomeye. Icyo ni cyo kimwe, ntabwo ngitindaho. Noneho rero ndagira ngo dufatanye gusoma Bibiliya, Ibyakozwe n'Intumwa ibice 4 umurongo wa 8. Ibyakozwe n'Intumwa ibice 4 umurongo wa 8. Kuzuzwa mu gihe gikwiriye nabyo birakenewe muri no minsi, kubera yuko dukeneye ibyo tugenderamo n'ibyo dukwiye gukoreramo. Ibyakozwe n'Intumwa ibice 4 umurongo wa 8. Reka dusome. Nuko Petero yuzuye umwuka wera arababwira ati, batware b'abantu namwe bakuru, uyu munsi turabazwa ibyo twagiriye neza umuntu wari uremaye, kandi turabazwa icyamukijije. Yari intambara ikomeye cyane. Petero mwibuke ko babatijwe mu mwuka wera, ariko uyu munsi ndetse n'uwo mwuka wera atangira gukora imirimo ku buryo busanzwe. Iri jambo mumure ndarisobanura neza, mundaryumva neza umutima, mundaryumva neza. Nkuko mwene data amaze kubidusomera hano, ijambo ryatubwiye yuko hari kirema cyabaga ku irembo kirakira. Kimaze gukira rero, mu magambo abasore basiga bakoresha mino bisi, simbizi aho barikuye niba ari Kinyarwanda, ngo saga iratangira. Habaho icyo twita saga, urusaku ruraza. Saga iraza, abantu bati ikirama cyakise, batimo kirabyina mu rusengero, abari hirya no hino baza kureba. baza kureba igice kirema kiri kubyina mu rusengero, nkuko Yesu yabaza kubitubwira. Abantu baravuga bati bibaye biti, ninde umurambuye amaguru, bibaye bita ninde umukijije. Abantu batariko bati n'abantu banyuza, bataba abantu mubazanye, bati yungu yari kirema, bati byagenze biti by'uyu muntu.
batuye umuntu rero twamubwiye twamukishije mu izina rya Yesu wa wundi mwabambye. Abaraho bumvishije iby'ibyo bintu bitera abantu kumva koko k'Imana iriho. Ariko ibyo ngibyo intambwe y'inyuma ikurikiraho koko ishimwe ryarabonetse. Imana ishimwe yuko amashimwe aboneka. Ariko nagira ngo mbwire itorero n'abakristo bakuze, nyuma y'imirimo y'Imana habaho kumenya gusobanurira ibyabaye n'ibiki. Kumenya gusobanurira ibyabaye n'ibiki. Kubera ko abantu benshi bari mu service ariko ntibabasha gusobanurira ibyabaye n'ibiki. Ntago basha gusobanurira ibyabaye n'ibiki. Ngewe nigeze mbura igisobanuro cy'ubuzima. Nabanaga n'umuntu wakishijwe. Nkamureba ariko ibisobanuro bye nkabimenya. Twarigaga namwitegereza nkabona ntameze nkanjye. Nkabona ntasakuza, nkabona nta rundi rugomagira, nkabona nta yicaraga n'umukobwa, nkabona ntajya muganiriza, ibintu byose mbibirusobanuro. Ndabyibuka. Hari ku mugoroba saa 2 z'ijoro. Kajya nibaza ngo ariko ni kuki uyu musore ateye kuri ijwi rirambwira ngo wowe n'umurokore ntago uri umurokore. Ntago yigeze avuga ngo mwami Yesu oya kumenya gusora kuko uyu mwanya Petero ngo yuzuye umwuka wera ibintu byananiranye. Kumenya gusobanura ni yihe mpamvu utarya nk'abandi, utambara nk'abandi, utavuga nk'abandi, utanga ibisobanuro byabyo. Ntago ushobora kubivuga uri mu mubiri. Kubera ahubwo kugira ngo wumve abantu ibisobanuro batanga. Iyo umwuka wera abaye muke utujujwe umwuka wera baragutwara ugashaka gusa nabo. Ugashaka kuvuga nkabo muri service ubamo, ugashaka gukora nkabo ngo niko bimeze ngo muri no minsi ngo dukwiye kugira ubwenge. Ariko Petero yujuje umwuka wera asobanura impamvu by'uwo muntu wagize gute. Kuko mwumve icyo Yesu yari ababwiye mu byakozwe n'intumwa igice cya 1 umurongo wa 8, muzaba abagabo bakumpamye. Ntabwo ari umurimo woroshye rero. Ntabwo ushobora guhamya utujujwe umwuka wera. Muzaba abagabo bakumpamya ninde ukoze ibi. Kindi cya kabiri turabazwa iby'uwo muntu ni wa wundi mwishi mukamubamba. Ibyo ntago mbitindaho, ariko ntugire ngo kuzuzwa agasobanura ibintu ntago byari bimworoheye. Icya kabiri aho ngaho ku murongo muri ibyo aho ngaho mu bice 4 ku murongo wa 31 koko intambara zarakomeje, baranabakubita, baranagabanyukirwa, imbaraga zibashiramo. Imbaraga zimaze kubashiramo ndetse bafata n'icyemezo cyo kubireka. Baravuga bati ibi bintu reka twongere tujye kureba tubaze Imana nimba koko ibi bintu tubamo ari byo kongera gukomeza. Aho ngaho muri ibyo bice 4 umurongo wa 31 ngo baragiye bajya imbere y'Imana uhere ku murongo wa 23. Barasenga. Bamaze gusenga ku murongo wa 31 ngo bamaze gusenga aho bari bateraniye haba umushyitsi, bose buzuzwa umwuka wera, bavuga ijambo ry'Imana bashize iki amanga. Bene data, navuze ngo kongera kuzuzwa mu gihe gikwiriye. Hari impamvu ishobora gutuma wuzuzwa. Icyambere ni ubusore bwawe, ubukumi bwawe. Kuba uri umurokore biragusaba kongera kuzuzwa kugira ngo bashe gusobanura no gukomeza urugendo twatangiye. Aho nihutira cyane rero kuzuzwa umwuka wera. Ijambo ry'Imana mu Migani hatubwiramo ijambo rikomeye. Hatubwira ngo niwihana ibyaha byawe cyangwa se ukamenya igicumuro cyawe uzagira umugisha imbere y'Imana, mu maso y'abantu no mu maso y'Imana. Iryo ni ijambo umubwiriza yavuze mu bice 3. Avuga ijambo rikomeye aravuga ngo uzagira umugisha. Reka turisome, munyihanganire turisome. Imigani ibice 3. Umurongo wa 4 cyangwa reka mpere ku wa mbere ntacyo bitwaye. Ku wa 2, mwana wanjye ntukibagirwe ibyigisho byanjye, ahubwo umutima wawe ukomeze amategeko yawe, kuko bizakungurira imyaka myinshi y'ubugingo bwawe, ukazarama ndetse ukagira amahoro. Imbabazi n'umurava bye kukuvaho, ubyambare mu ijosi, ubyandike ku nkingi z'umutima wawe. Nibwo uzagira umugisha n'ubwenge nyakuri mu maso y'Imana no mu maso y'abantu. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo ngewe nawe ntago urava mu maso y'abantu, nta nubwo urava mu maso y'Imana. Nibwo uzagira umugisha nyakuri. Kuzuzwa mu gihe gikwiriye nibwo ugira umugisha nyakuri mu maso y'abantu no mu maso y'Imana. Daniel yagize umugisha mu maso
kuko yatanze ubuhamya aravuga ngo Nyagasani ntacyo nagucumuyeho, ntacyo nagucumuyeho, ntacyo nacumuye no ku Mana yanjye, nubwo ibi byose byabaye ariko ntacyo nagucumuyeho. Yosefu yajyaga agira umugisha mu maso y'abantu no mu maso y'Imana, kubera yuko reka mwumve umugisha Yosefu yari afite. Yosefu baramucuruza nk'uko abandi bacuruzwa, ariko ageze mu isoko nkibaza uwo muhungu wacuruzwaga mu isoko nk'uko babagurisha nk'abagurisha amatungo, kugira ngo umuyobozi naza kuza arebe Yosefu mu biyangu cyataka ngaka nakagura, uyu musore namugura, uyu musore namugura mu maso y'Imana no mu maso y'abantu. Uwo mwuka wari umurimo y'umuntu yuzuye umwuka wera agira umugisha mu maso y'abantu no mu maso y'Imana agira umugisha. Ibyo rero simbitindaho. Nuwuhe mugisha rero? N'umugisha wo kwemerwa n'abantu. Ijambo ry'Imana ndakoresha cyane ibyakozwe n'intumwa. Ibyakozwe n'intumwa ibice 6 uhereye ku murongo wa 5, abantu umurimo ubaye mugari. Imana nishimwe. Umurimo ubaye mugari, kandi na n'uyu munsi umurimo ni mugari. Umurimo ni mugari. Abantu baricara baravuga batari ko ninde uri budufashe uyu murimo, ibi bintu biri bugende bite, ngo noneho ngo bagiye kureba abantu bari bubafashe umurimo wabaye mugari. N'uyu munsi umurimo ni mugari, ariko ufite umugisha mu maso y'abantu no mu maso y'Imana. Ngo barebye babona umuntu witwa Stefano, babonye bareba Diyakoni 8 simbasubiramo, ngo babareba, ariko ikimenyetso cya mbere ngo nuko bari buzuye umwuka wera, buzuye n'iki? N'ubwenge, bagira umugisha imbere y'abantu no mu maso y'Imana. Kuzuzwa mu gihe gikwiriye bituma ugira umugisha imbere y'abantu no mu maso y'Imana, ukagirira umugisha mu baturanyi, ukagirira umugisha aho ukora, ukagira umugisha mu gihugu, ukagira umugisha nubwo cyaba ari kibi, nubwo cyaba ari igihugu cyuzuye ibyaha. Daniel yari mu gihugu cyuzuye ibyaha, ariko akagira umugisha imbere y'Imana. Yewe na Yosefu yari mu gihugu kibi, ari mu gihugu kirimo ibyaha, kugeza n'umugore w'umuyobozi kuko yari umusambanyikazi. Urumva si ibyaha bitari bihari? Yari mu gihugu cy'ibyaha, ariko akagira umugisha mu maso y'Imana no mu maso y'abantu. Yewe ndagira ngo mbibutse, nta nubwo ibyo bivuze yuko utazagira ibigeragezo. Yosefu yagize ibigeragezo kugeza ijyaje no muri gereza, ariko ageze no muri gereza ahasanga umugisha. Amen. Bene data, kuzuzwa mu gihe gikwiriye. Icyanyuma ngo kumugisha ukwiriye. Tubisoma mu byakozwe n'intumwa ibice 7 umurongo wa 55. Ntago twiriwe twahasoma, abantu barahazi. Ahangaha tuhasanga inkuru itangaje nziza, kuno Pentecote ndayikwifurije. Uyu mugabo bita Stefano, bya bintu byo byaje kumugeza mu kaga. Wamugisha mu maso y'abantu no mu maso y'Imana, waje kumugeza mu kaga. Yuzura umwuka wera, amaze kuzura umwuka wera, barabahamba mugeze imbere y'abantu b'Abanyarukiko, bamuhagurukiriza abantu bo kumurega. Nimugoroba nababwiye dosiye uko yakorwaga mu byaha 3, ntabwo mbisubizamo, kandi n'ibyaha bitaburanwaga. Icyambere no kugandisha abantu, icya kabiri kugandisha rubanda, kwangisha abantu umwami uburiho ubutegetsi. Icyo ni icyaha utakira igihe icyo ari cyo cyose. Icyo cyaha wakikorega icyo ari cyose ntabwo wapfa kugikira. Icya kabiri ngo nuguhagarika imitima y'abantu. Guteza intugone no guhagarika imitima y'abantu. Ibintu byose bibuza abantu umutekano, ntago yabaga ari dosiye yakomeye. Icya gatatu no gutuka Imana. Gutuka Imana n'imigenzo ya Mose. Kandi gutuka Imana nuko bavuga ngo Yesu ni umwana w'Imana. Ibyo byari ugutuka Imana. Idosiye rero yabaga iteguye neza. Hanyuma rero Stefano baramurega, kandi bamurega ibijya nkuko bari basanzwe babirega abandi. Icyambere ngo bamureze, ariko uyu mwuka wera yakujeho, ntago wihakana Yesu vuba, urihangana mpaka ukagera hakwiriye. Ku murongo wa 55 rero bamubwira bati rero amaze kubabwira umwanzuro we, arabwira ati muri babi, kuva kera mwica abahanuzi, nta cyiza kibabamo, nta n'ubu n'uyu munsi nta n'icyo bategerejemo, ngo bazabiranwa n'uburakari, ngo bamutera amabuye. Hanyuma Stefano muri uko kuzabiranwa ibaza abantu bararakara, ngo Stefano ngarararama, ngo umwuka wera muzaho ngarararama. Icyambere yabonye ngabona ijuru rukingutse, ijuru rirakinguka. Icya kabiri ngabona Imana. Icya gatatu ngabona na Yesu ahagaze iruhande rwe. Bene data, iyo umuntu yuzuye umwuka wera, icyo bivuga ni ijambo rimwe. Bivuga ngo iyo umuntu yuzuzwa umwuka wera mu gihe gikwiriye, igisubizo cyane mubona ni ikijuru. Ahari Stefano we yatewe amabuye, ariko igisubizo cya nyuma nifuza yuko kuzuzwa umwuka wera mu gihe gikwiriye, igisubizo ukwiye kubona cya nyuma ni ikijuru.
ukabona igisubizo cy'ijuru uganira n'umuntu, ukabona igisubizo cy'ijuru habaye ibibazo, ukabona igisubizo cy'ijuru ubukene bwaje, ukabona igisubizo cy'ijuru intambara zo ntizizabura uko mwabigenza uko mwagira gute, ariko mbese kuzuzwa mu gihe gikwiriye, kubona igisubizo cy'ijuru mu gihe gikwiriye, ukabona igisubizo cy'ijuru gituma uvuga ngo mwami ubababarire, ntago bazi icyo bakora, yuzura umunezero kubera ko icyo yabonye ni igisubizo cy'ijuru. Mu bantu nta gisubizo yari yabonyemo, yari yabonyemo ibinyoma, abonamo abamurega n'urupfu yararurebaga kandi rwaranaje. Ariko icyo mbifuriza kuri no Pentecote kuzuzwa mu gihe gikwiriye ni ukubona igisubizo cy'ijuru. Nubwo waba ukuze mu myaka utari washaka, ariko ukabona igisubizo cy'ijuru kijya kiboneka. Nubwo waba utarabyaye, ariko Imana ikaguha igisubizo cy'ijuru. Nubwo isi yaba yuzuye uburwayi, nubwo hazavaho ibi hazaza ibindi, intambara zizaza, ibyago bizaza, imvura zizagwa, imiyaga izahuha, ariko kuzuzwa mu gihe gikwiriye ukabona igisubizo cy'ijuru. Imana itugirire neza. Icyanyuma nifuje ko tuvugaho kuri uno munsi ni ikintu gitangaje. Tubonye bibiri ibisobanuro by'ubuzima bwawe, gusubizwamo imbaraga nshya, hanyuma icya gatatu Imana kukuzuza umwuka wera kugira ngo ikuburane. Iki ni ikintu gikomeye cyane. Nubwo iminota yacu muri no minsi nkuko nababwiye ntago bishoboka, kanongera mbisubiremo, ntago isi izamenye igicumuro cyayo, yewe bizanakomera no kugira ngo n'ishyanga rimenye igicumuro cyaryo, yewe bizanakomera nkuko nababwiye no kugira ngo n'itorero rimenye igicumuro cyaryo ko uyu munsi risinziriye. Niko Yesu yavuze ko mu minsi y'imperuka bose bazasinzira, itorero rizasinzira, ari abanyabwenge, ari abakobwa batanu b'abapfu n'abatanu b'abanyabwenge, bose bazaba basinziriye, ariko igicuku kize. Ijambo rero rya nyuma shaka kugeraho nuko umwuka wera yakugaragaraho, ariko umwuka wera ukuburana, umwuka wera ukuburana urangiza impaka. Nkuko tubisoma mu ijambo ry'Imana muri Luka ibice 3 umurongo wa 16, twese ni inkuru tuzi. Ni inkuru tuzi. Yesu agiye kubatizwa. Yesu agiye kubatizwa, hari hashize imyaka 33 Yesu atagira icyerekezo mu bantu, na Mariya adafite ijambo mu byo abasha kuvuga no mu byo abasha gukora, nta bisobanuro by'uwo muntu uri aho ngaho, uwo nguwo wagendaga aho ngaho. Icyo Bibiliya tubwira rero ntacyo mbitwaye, dusomeye wenda abadafite Bibiliya cyangwa badaheruka kuyisoma. Luka ibice 3 umurongo wa 16 aragira hati, nuko Yohana abasubiza bose ati, ni koko ngeho ndabatirisha amazi, ariko uzaza andusha ubushobozi, ndetse ntibikwiriye ko napfundura udushumi tw'inkweto ze. Uwo niwe uzabatirisha umwuka wera n'umuriro. Iri ni ijambo twese tuzi. Yohana yashatse kubanza kwerekana ubushobozi bw'uzaza hanyuma. Ubwo bushobozi rero bw'uzaza hanyuma nawe hari cyamwerekanye. Twese uko tungana umwuka wera, kugira ngo tubanze turyumve neza, twese uko tungana, Yohana yavuze ko uzaza azabatirisha umwuka wera, kandi ko uwo mwuka wera, kandi ko uwo nguwo amurusha iki? Ubushobozi. Mo turajyana. Yohana wamwerekwa ngo yabonye umwuka amanuka atinda kuri we, amanutse atinze kuri we, ngo nanjye ndabimenye ngo uyu ni ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi, ngo nawe arabimenye. Nubwo Yesu yari mwene wabo, ariko ntabwo yari abizi, ngo yari yarabwiwe ngo uzabona umwuka wera amanuka agatinda kuri we azaba ari uwo nguwo. Uwo niwe ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Twihuse rero, Bibiliya tubwira ko Yesu agiye kubatizwa, arangije koko Yohana yaramubatije. Yesu yuzuza inshingano, ngo umwuka wera amanuka mu ijuru asa n'inuma, aramanuka ajya kuri Yesu atinda kuri we, amuhagararaho. Icyabaye niki? Ngo ijuru rirakinguka, ngo ijwi rivugira mu ijuru riravuga ngo nguyu mwana wanjye nkunda nkamwishimira, none mugire gute? Mumwumvire. Abari aho bose, bene data, uyu mwuka waburanye Yesu umukuraho. Twamaze kuririmbirwa indirimbo ngo uwo mwuka wera dukure mu gasuzuguro. Uyu mwuka wera yakuye mu gasuzuguro Mariya, akura no mu gasuzuguro uwo bita Yesu, kubera ko bamwitaga ikinyendaro, bakamwita uwo kwa Yosefu,
bakamwita umuntu udafite icyerekezo, bakamwita ikintu. Umwuka wera natakuburane renga gukuraho amazina mabi, agukuraho icyerekezo kibi, akuvanaho ibintu byose. Biratubwira ngo amaze kubatizwa, mubyibuke neza, inuma ku Bisirayeli cyari igisobanuro gifatika. Inuma ifite ibyo yasobanuraga ku Bisirayeli. Iyo bumvaga inuma yarabisobanuraga nta mwanya afite, ariko uwo mwuka wamanutse agatinda kuri we, akamuhagararaho, n'ijwi rikavuga ngo nguyu umwana wanjye nkunda nkamwishimira, mugire gute? Mumwumvire. Nguyu umwana wanjye nkunda nkamwishimira. Abari aho baravuga bati se, none ko bitavuzwe ko ari kwa Yosefu, ko bitavuzwe ko ari kwa Mariya, none ko umwuka wera amanutse agatinda kuri we tubireba, turabihakana dute? Ari Mariya yavuye mu gasuzuguro, ari na Yesu ubwe nawe yavuye mu gasuzuguro, atangira gukora abantu ariko babizi neza, nubwo batabyemera mu mitima yabo. Ubu dufite abantu batakemera Yesu ariko ntago wabihakana ko atari umwana w'Imana, kugendera mu nzira ze ntibabishobora. Noneho rero icyo ngicyo, iyo umwuka wera atuburanye, atuburana ate? Ndagira ngo mutege amatwi dusoza. Kuburanwa n'umwuka wera, kukwera ko ijuru ryakingutse umwuka wera akamanuka. Pawulo yavuze ibintu bikomeye cyane. Yaravuze ngo turwana n'imyuka mibi y'ahantu ho mu kirere. Iyo myuka niyo ituburana ishaka kufunga ikirere kugira ngo utamenyekana, ariko Imana yakinguye ijuru, umwuka wera akamanuka agatinda kuri we, ibisobanuro biraboneka. Mbese ko ibisobanuro byabonetse, ntabwo, reka mbaze mbabwire, ntabwo ari Yohana wasobanuye Yesu, yaba nta nubwo ari n'abigishwa basobanuye ngo babisobanure neza. Nawe ubwe ntiyashaka kubivuga kubera yuko yumva ngo atari igihe cyo kubivuga. Yararindiriye uzabisobanura neza, uzabisobanura n'Imana yo mu ijuru. Niyo yavuze ngo uyu ni umwana wanjye nkunda, kwisobanura kwawe ntacyo bimaze, ahubwo umwuka wera natinda kuri weho ibisobanuro bizabanuka. Kandi ntabwo uzabukiriho kwa Yosefu, nta nubwo uzabukiriho kwa Mariya. Umwuka wera azakuburana, aguha igisekuru cyawe, aguha izina ryawe, aguha ubwiza bwawe, kuko Yesu ahagaze aho ngaho. Imana yaravuze ngo kubwo umwuka wera wari umutinzeho, aravuga ngo nguyu umwana wanjye nkunda nkagira gute? Nkamwishimira, namwe mumwumvire. Bibiliya ivuga ibintu bikomeye cyane. Ngiye kubabwira icyifuzo turi busengera. Kuburanwa n'umwuka wera ni ibiki bituburanye? Pawulo yavuze amagambo akomeye, amagambo yo dusoma mu Befeso ibice 6. Yaravuze ngo dukirana n'imyuka mibi y'ahantu ho mu kirere. Ahantu ho mu kirere niho hashobora gutuma umwuka utadutindaho, umwuka ntadutindeho, kugira ngo Imana ituburane ku buryo bwayo. Iyo myuka mibi y'ahantu ho mu kirere niyo yagaragaye muri cya gitabo cya Daniel navuze, yafunze ikirere bigatuma Daniel adasubizwa uko tubisoma, agasenga iminsi 21 nta gisubizo gihari, kandi yari yasenze yasubijwe. Abona ni imyuka mibi ifata ikirere kugira ngo ibisobanuro byawe bitaboneka. Icyo nicyo kimwe. Icya kabiri ni imyuka mibi yonona, n'imyuka mibi yangiriza. Ariko ndagira ngo mbabwire ibintu bikomeye cyane. Imyuka mibi ituma abantu badashobora kumenya, kuko abadayimoni bahora batuburana. Kugira ngo abadayimoni rero bakurekure, ndagira ngo mbabwire ibintu bibiri. Icya mbere ni ugusengera ikirere cyawe, kugira ngo umwuka wera gutindeho, kugira ngo Imana ikuburane. Icya kabiri ni mwisi. Mwisi harimo abadayimoni b'uburyo bubiri bukomeye cyane. Abambere nabo dusoma mu byakozwe n'intumwa ibice 16. Mu byakozwe n'intumwa ibice 16 dusangamo abadayimoni wa mukobwa uragura, ngo waraguraga. Umukobwa ngabonye abakozi b'Imana ngo nawe yabajeho, kandi ngakagenda inyuma yabo, ngagahora agenda inyuma yabo. Noneho ngo nta kindi yavugaga, ngo yaravugaga ngo abo ni abakozi b'Imana isumba byose, barababwira iby'inzira y'agakiza. Umukobwa yavugaga nabi, yavugaga ngo, kandi akabivuga cyane, ati murarebe aba ni abakozi b'Imana barababwira iby'inzira y'agakiza, kandi ibyo bababwira mugira gute? Mubyumvire. Uwo mukobwa yavugaga nabi, ngakagenda amara iminsi myinshi, abaduteze amatwi akamara iminsi myinshi ngagira atyo. Ngo Pawulo abonye yuko abarembeje avuga ibintu bitari byo, uwo ni dayimoni ujijisha. Uwo ni dayimoni wajijishije, ajijisha umuntu witwa Samusoni ava mu by'inzira y'agakiza. Uwo ni dayimoni wajijishije Sawuli ava mu nzira by'agakiza. Uwo ni dayimoni wajijishije Salomo, nubwo nimugoroba asaza nabi, asaza atakibasha kumenya gutandukanya ibigirwamana n'Imana ya Isirayeli, asaza nabi. None rero umwuka wera natakuburana ngo usaze neza, amara iminsi agira atyo,
amara iminsi agira acyamujijisha. Ubu dufite dayimoni ujijisha abantu ngo ubwo tudaterana ntacyo bitwaye, akujijisha ati ntacyo bitwaye, n'ubundi nta nubwo bagiterana inyigisho. Ubu dayimoni ujijisha abaye agahisha, kandi avuga ati mbese ubundi ntago dusenga, mbese n'ubundi nubazakomeza. Ariko Imana nitakuburana ngo Umwuka Wera w'Imana gutindeho, Imana igira iki kuvugaho, uwo dayimoni ujijisha azaba mubi cyane. Dayimoni wa nyuma rero nuwo dusoma muri Luka ibice 11 umurongo wa 24. Imana Umwuka Wera gutindeho muri aba dayimoni ubwo abo mu kirere, abinyuma yawe, n'abashyitsi ba buri munsi. Uyu munsi turi mu miryango. Aho rero Yesu yaravuze ati umva rero mbamenera ibanga, nanjye ndari bameneye kuno munsi wa Pentecote. Yavuze ngo iyo dayimoni avuye mu muntu ngara arigendera akajya zerera y'ubutayu, ngakajya zerera akiberayo. Ngariko uwo dayimoni ngajya agaruka. Kandi muri ya mirimo y'Umwuka Wera nababwiye 24 hari Umwuka Wera ubana natwe nkuko Paulo yabivuze mu Baroma ibice 8, nkuko Umwuka Wera ubana natwe utugendaho. Uwo dayimoni rero ngajya agaruka gusura iyo nzu, ngakaza akayirunguruka, akaza akareba, ngiye asanze nta kintu kirimo. Nuko handitse iyo asanze iyo nzu nta kintu kigize gute kirimo, ikubuye irimo ubusa. Bene data, amazu menshi uyu munsi ari mu busa. Nkuko nimugoroba nababwiye, nta kwizera kurimo, nta kwihangana kurimo, nta kubaha Imana kurimo, nta kwiringira Imana kurimo, nta gukunda bene data kurimo, ni inzu irimo ubusa. Dayimoni renga ajya gusura iyo nzu. None rero nkumenera ibanga, nuza gusoma mu Baroma mu mirimo y'Umwuka Wera ubana natwe, Abaroma ibice 8 umurongo wa 9 kugeza ku murongo wa 11, cyangwa mu Bakorinto ibice 3 umurongo wa 16, uze kureba ko Umwuka Wera akwiye kubana natwe, agatinda iwawe mu rugo, akabana nawe, kugira ngo dayimoni naza kugusura azasange hari ikintu kiri muri wewe. Ngiyo dayimoni rero agasanga nta kintu kirimo, ngaragenda agahamagara abandi badayimoni 7 ngo bamurusha kuba babi, kandi ngo nta nubwo yinjira mbere ngo wengaza nyuma. Babandi babe babanje kwinjira kuko ngo akeka ko kazwe. Ubu ntagira dayimoni ntaga yoboye yuko abizi ko yaguteza gusambanya, ntaga abizi arabizi yuko hari ibintu azaguteza abandi babi. Mu gusoza kwacu rero nagira ngo mbibutse yuko mwese kuri no Pentecote abaduteza amatwi hari dayimoni ujijisha, hakaba na dayimoni usura. Mu ntega amatwi rero buriya reka mubimve ukuntu ujya usurwa, ni ijambo rikomeye. Usigaye urakara utarajya gurakara, ukumva bikujemo. Usigaye uvuga nabi utarajya kuvuga nabi, usigaye wumva gutura bikugoye bitarajyaga bikugora, usigaye wumva gusenga byarakugoye bitarajyaga bikugora, gusoma ijambo ry'Imana bisigaye bikugora bitarajyaga bikugora. Ngusoma umurongo umwe, usoma igitabo cya 2, usoma igitabo cya 3, usoma ikirongo, usoma imirongo ahangaha nanditse imirongo irenga 300 byose ntago wabona uko yisoma. Ariko ikizakubwira ko dayimoni yagutangiye kugusura, akubuzaga ibyo wakundaga, akubuzaga kuririmba warabikundaga, akubuza gusura abantu warabikundaga, akubuza urukundo wararukundaga, watangiye kugaragara yuko ufite ubwoko, watangiye kugaragara n'abandi babufite, ibyo ntago wabigiraga. Uwo ni dayimoni rero ugusura. Watangiye kujya ureba abambaye ubusuka bakurikiza amaso, ibyo ntago wabigiraga. None rero uwo Mwuka Wera nadatinda kuri we, niko Yohana yaravuze ngo mbifurije kuri no Pentecote ikintu gikomeye, Umwuka Wera utinda kuri mwe kugira ngo ababurane mu maboko ya Satani. Akuburane none, akuburane ejo, akuburane mu ntambara, akuburane mu manza, akuburane muri kugusurwa, akuburane mu gihe cyose, kugira ngo Imana ikuneshereze, Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu. Amagambo nari mfite nayo. Amen. Ndagira ngo dusenge Imana kubw'abashumba bari ahangaha. Icyambere, ibi bintu bitatu nibyo byifuzo bikomeye mfite kuri no Pentecote, nuko byanze bikunze Imana yaguha igisobanuro cy'ubuzima bwawe bw'ejo hazaza, kandi Imana ibisobanura igibitanga. Kandi twasanze ko icyaha cyawe cyangwa se icyaha cy'umukristo nukwibagirwa ko Yesu azaza. Icyo nicyo gicumuro cy'itorero. Ibindi sinabivuga, nta mwanya dufite. Icyo Imana igukangure mu mutima buke ko Yesu azaza, kugira ngo Imana iguhe ubusobanuro bw'ubuzima. Iyo Imana iguhaye ubusobanuro bw'ubuzima, ntabwo urangiza nk'aba bami, ahubwo urangiza neza. Urangiza nk'uko Petero yarangije. Muze gusoma muri Petero ibice 4 uwumve amaze kuvuga
hariya mu guhera ku murongo wa 12 ku murongo wa 20 aravuze ngo ndabizi ko igihe cyanjye cyo kugenda gisohoye. Iryo jambo Paulo yararikoresheje na Petero yarikoresha, ndabizi ko igihe cyanjye cyo kugenda kwanjye kigize gute gisohoye. Igisobanuro cy'ubuzima bwe aragifite neza kuko yakoreye Imana neza. Muraza gusanga Petero avuga ngo igihe cyanjye cyo kugenda kirasohoye. Petero wa 2:4 uhereye ku murongo wa 20 ndabizi neza ko igihe cyanjye cyo gusohora. Igisobanuro cy'ubuzima bwawe ufite niki? Cya kabiri tugiye gusengera nuko wakuzuza umwuka wera mu gihe gikwiriye ukabona igisubizo cy'ijuru mu byo ari byo byose. Cya gatatu, muri ino minsi umwuka wera gutindeho kugira ngo ijuru rikinguke. Umwuka wera gutindeho kugira ngo dayimoni ukujijisha azasange umwuka wera hari. Dayimoni naza kugusura azasanga umwuka wera hari, kubera ko abantu benshi muri mwenyine ntago muri kumwe n'umwuka wera kugira ngo ababurane mu gihe gikwiriye. Karibu byo byifuzo uko ari bitatu tubisengera Imana. Ahari abadukurikiye hari abifuza yuko hari Imana yabakorera bakabona ibisobanuro by'ubuzima bwabo, umwuka wera akababurana. Abadayimoni babaye benshi, abadayimoni bangirije byinshi, ariko umwuka wera baburane abakure mu gasuzuguro. Umwuka wera amanutse kuri Yesu yaramuburanye agaragara neza. Imana ibamugisha mu izina rya Yesu. Mana data wa twese ushobora byose uraheraho mu ijuru, turi imbere y'ubwiza bwawe aya masaha uri uyu munsi wa Pentecote, umunsi waduteguriye, umunsi mwiza, umunsi urimwo inyigisho zo kutwibutsa uko dukwiye guhagarara nk'itorero ryawe ndetse n'umuntu ku giti cye. Turagushimiye Mwami, nyuma y'ijambo ryawe yongeye gufasha ubugingo bwacu, ko watwibukije Mwami uko dukwiye guhagarara, uburyo dukwiye kugira ibisobanuro by'imibereho yacu by'ubuzima bwacu, tukabaho dufite icyerekezo kizima. Mwami, turasabye mu mwanya nk'uyu nguyu kugira ngo umuntu bwa mbere utarihana icyaha cye, kugira ngo yihane ave mu mwijima ajye mu mucyo, ave mu rupfu yinjire mu bugingo. Mana, turabisengeye. Usanga ababyeyi, usanga abagabo, usanga abasore n'inkumi, usanga abana batoya, usanga boroheje n'abakomeye, usanga abakire n'abakene. Mwanya nk'uyu nguyu buri muntu wese yisobanukirwe, amenye uko ahagaze imbere yawe. Niba atarihana, uyu mwanya we kwihana no kuva mu rupfu akabona ubugingo buhoraho. Turasengera Mwami itorero kugira ngo Mwami umwuka wawe wera yongere aryibutse yuko Mwami Yesu ugiye kugaruka gutwara abejeje, gutwara abihanya bagutegereje, abagendeye mu kuri. Turabisengeye Mana, ntabwo umuntu yabishobora, ubwenge bwe ntibwabishobora, ariko umwuka wera yabishobora. Niwe wajya twibutsa haba ku manywa haba ninjoro. Mwami, dukeneye guhora twibuka yuko turi abagenzi muri iyi si, ku munsi umwe tuzabana nawe. Udufashe abari basinziriye ubakangure, abari barangaye ubagaruze neza yawe, abari Mwami batakaje ibyiringiro wongere wibutse yuko hari ibyiringiro bisumba ibindi. Uko Mwami Yesu yatubwiye ngo agiye kudutegurira aho tuzaba, kandi ngo namara kudutegurira amazu azaza kudutwara atujyaniwe. Turagusabye Mwami kugira ngo twe kwibagirwa iryo jambo. Turagusabye Mwami kugira ngo itorero ryo kwibagirwa iryo jambo, abakozi bawe bakora umurimo wawe be kwibagirwa iryo jambo. Mwami, turagusabye kugira ngo abaririmbyi be kwibagirwa iryo jambo, abadiyakoni, abanyamasengesho, abakristo bose bo kwibagirwa iryo jambo. Mwami, usura itorero ryawe kuri uyu munsi wa Pentecote. Umuntu wese ahari mu muryango we umusure, yumve imirindi yawe, yumve ijwi ryawe, uhindure ibyananiranye. Reka umuriro wawe, umuriro w'umuyaga, umuriro wawe bize kuri uyu munsi mu bugingo bwa buri muntu wese. Turagushimiye Mana yacu. Turagushimiye kandi yuko duhaye kwibuka yuko dukwiriye kuzuzwa mu gihe gikwiriye kugira ngo tubone iby'ijuru.
kugira ngo dusobanukirwe iby'ijuru, kugira ngo tubone ibintu bishyashya, kugira ngo mwami twongere tubone kugirirwa neza nawe kandi dutabarwe nawe, nk'uko umugaragu wawe Stefano yatabawe nawe amaze kuzuzwa umwuka wera, yabonye ibyo abantu batabonaga, agira ubwiza abantu batari basobanukiwe. Mana, tukeneye ubwiza bwawe ko butugaragaraho, ko bugaragara mwami ku itorero ryawe, ku bantu bawe mu gihe nk'iki ngiki. Turagushimiye Mana, kandi turasabye ngo umwuka wera tuburanire, kuko natuburanira niho ubuzima bwacu buzagira icyerekezo, niho tuzagira kwitegura, niho tuzagira igishushanyo mbonera cy'imibereho yacu, bityo mwami tuzarangiza urugendo rwacu amahoro, kuko abagaragu bawe bagukoreye bagiye babona ibihe byabo byo kurangiza byegereje. Urakoze Mana, kuko wadusuye mu ijambo ryawe. Dusabiye umugisha mubugizi, muhe umugisha. Dusabiye umugisha buri muntu wese wumvise ijambo ryawe. Reka twe kuba baryumva gusa, ahubwo tube abarishyira mu bikorwa, kugira ngo mwami tuzabone ibijyanye n'ijambo, kandi tuzarangiza urugendo rwacu amahoro. Urakoze Mana, turagushimiye iyi Pentekote, turagushimiye inyigisho, turagushimiye imigisha uduhaye, turagushimiye uburyo wongeye guhumura amaso yacu, turagushimiye uburyo wongeye kuzibura amatwi yacu tukumva. Reka twumvire kugira ngo tuzarye ibyiza byo mu gihugu cyo mu ijuru. Urakoze Mana kubyumvise, nuko genderera rero buri muntu wese. Birashoboka ko hari abarwaye, turasabye ngo ikiganza cyawe cy'imbaraga kibakize, kuko Mwuka Wera yaje akora imirimo itangaje, ahindura imitima, abari bafite intege nke bagahabwa imbaraga, n'abarwaye bagakira. Turasabye ngo ukize abarwaye, ugende ikiganza cyawe kibaramburireho. Abafite ibibazo bitandukanye byabihebesheje bagatakaza icyerekezo, turasabye mwami kugira ngo babere igisubizo. Reka uyu munsi ibintu bishyashya byongere bikoreke, imbaraga zawe zongere zikora imirimo n'ibitangaza, imbaraga z'Umwuka Wera. Turagushimiye kubyumvise, turagushimiye kubikoze mu izina rya Yesu, amen.